Yesu ashimwe cyane. Muraho. Nishimiye kongera kuba muri uyu mwanya. Imana ibahe umugisha. Kumpa ikaze kugira ngo twongere dusangire ijambo ry'Imana. Tukazabana rero muri iyi minsi yo kuwa gatanu kwacu. Iminsi ikurikirana. Aho dufite teme ivuga ngo dukeneye kurwanirirwa n'Uwiteka. Uwiteka wenyine mu buryo bwe mu nzira ze, dukeneye kurwanirirwa n'Uwiteka. Ijambo verse izadufasha iri mu gitabo cya kabiri cya Bibiliya cyitwa Kuva igice cya 14 ku murongo wa 14. Avuga ngo Uwiteka ari bubarwanirire, namwe mwicecekere. Amen. Uwiteka ari bubarwanirire, namwe mwicecekere. Niryo jambo rizadufasha tuvuga ngo dukeneye kurwanirirwa n'Uwiteka. Niryo jambo tuzatindaho, niyo magambo tuzagarukaho. Twifashishije n'uyu murongo. Buriya turi mu isi, kandi isi turimo uko byagenda kose tugomba kuyibamo, haba mu bihe byiza, haba mu bihe bibi. Uko ibihe bigenda bisimburana tugomba kuyibamo. Ariko buriya tunabivuga kenshi, ntago isi ntago izigera ibijuru. Isi ntago ari ijuru. Niyo mpamvu mu isi turwana intambara nyinshi. Niyo mpamvu turwana n'ibintu byinshi. Ni kubera ko mu isi atari mu ijuru. Mu ijuru niho hataba intambara gusa. Mu ijuru niho tuzagera tugatuza. Mu ijuru niho tuzagera tukagira amahoro yuzuye. Mu ijuru niho tuzagera ntitwongere kurira. Mu ijuru niho tuzagera ntitwongere kubabara. Mu ijuru niho tuzagera tutazongera guhura n'ibibazo. Mu ijuru niho tuzagera dusange nta bukene bubayo. Mu ijuru niho tuzagera dusange nta kurwara kubayo. Mu ijuru niho tuzagera dusange nta gupfa kubayo, nta gupfusha. Mu ijuru niho tuzagera dusange nta gereza zibayo. Mu ijuru niho tuzagera dusange nta guhunga kubayo. Mu ijuru niho tuzagera dusange nta nzara ibayo. Nta mbeho ibayo, nta bushyuhe butwotsa buzaba buhari. Mu ijuru niho tuzagera tubone hari ibyo kwifuzwa byose. Amen. Ntago mu ijuru hazaba yabanzi ngo tuvuge ngo hari abatwanga. Mu ijuru nta bazaturwanya bazabayo, ntago bishoboka. Mu ijuru ntago tuzaba mu bice, twese tuzaba turi umwe. Mu ijuru ntabazadutega imitego tuzahabona. Mu ijuru ntabazadutuka, ntabazaturwanya, ntabazadukubita, ntabazaduhemukira, ntabazatwambura, ntabazatubeshyera, ntabazaturega ibinyoma, ntabazadufungisha. Mu ijuru niho tuzabaho ubuzima nyabwo bwuzuye, duhirimbanira tukiri hano muri ubu buzima bwa hano mu isi. Ariko hano mu isi tuzarwana intambara nyinshi, duhura n'intambara nyinshi. Ndetse Bibiliya igira ivuga ngo amakuba n'ibyago ngo by'umukiranutsi ngo biba byinshi. Ibyo byerekana ngo no kuba umukiranutsi ntago bivanaho amakuba n'ibyago. Ntago kuba umuntu yabaye umukiranutsi ntago bivuze ko atazahura n'ibyago, atazahura n'amakuba. Ariko isezerano ryo rikomeye rikavuga ngo ariko Uwiteka amukiza muri byose. Amen. Niryo humure buriya abizera barusha abandi. Nuko hari isezerano ry'ubutabazi babana, bagendana, bararana, babyukana. Mbese buriya hari isezerano ry'ubutabazi. Imana ishimwe cyane. Kandi ayo niyo mahirwe abizera barusha abandi. Nuko biriya bavuga ngo babikijwe ibyagize gute? Ibyasezeranijwe. Uyu munsi rero dutangira ijambo ryacu rivuga uburyo dukeneye kurwanirirwa n'Uwiteka,
turaza ndaza gukora nka introduction, turaza kuvuga gusa ni kuki dukeneye kurwanirirwa n'Uwiteka. Ubundi kuki tubikeneye? Impamvu dukeneye kurwanirirwa n'Uwiteka ni iyihe? Nicyo kisubizo tugiye gusubiza, cyangwa se nicyo jambo tugiye kuvuga kuri uyu munsi. Kuki dukenera? Kuki tubikenera kurwanirirwa n'Uwiteka? Ijambo rya mbere nuko hari igihe turwana n'ibiturusha imbaraga. Igihe turwana n'ibintu biturusha imbaraga, natwe ubwacu twabireba tukabona biraturenze, pe tukabona nta n'ikintu wakora. Sinzi niba hari umuntu wari wa muri iyo situation, ukagera ahantu ugashaka ikintu wakora, ukabona ibintu urwana nabyo bikurusha imbaraga, bikurusha imbaraga. Hanero ya mahirwe twavuze nuko twebwe dufite Imana ishobora byose. Amen. Iyo Imana ishobora byose, rero dusabwa kwizera kugira ngo ize mu buzima bwacu, kuko Imana yo ishobora byose, niza kuturwanirira ntigitsindwa, ntiginanirwa, ntagicika intege. Hari igihe umuntu arwana akagera hakabivamo, ariko Imana yo ntibivamo, irarwana kandi kanesha. Yesu ashimwe cyane. Imana ntinanirwa, Imana ishobora byose. Rero mu gihe turwana n'ibiturusha imbaraga, Imana niyiza mu buzima bwacu kuturwanirira. Imana yacu ishimwe cyane. Haleluya. Nuvuga ngo hari igihe turwana rero n'ibintu biturusha imbaraga, natwe tukabireba tuvuga ngo ibi bintu biturusha imbaraga. Mumuzi nko kwa kundi ingabo z'Abisirayeli zarebaga Goliyati, zarebaga Goliyati zikagira ubwoba, zigatinya cyane. Kareba Goliyati bigasanga ni umunyembaraga, gasanga yarwanya intambara nyinshi, gasanga ni umuntu wabimenyereye, ubizi, ufite intwaro zose, ufite imbaraga, ufite igihagararo, buri wese yamurebaho. Kandi ngo hagomba kuza umuntu umwe bakarwana, kandi ngo uriya nabatsinda aba barajya kuba bagaraguba, kandi uriya nawe natsinda nawe n'abandi barajya kuba bagaraguba. Urumva? Ariko bose bareba, abizere bose bareba kuri Goliyati, ubwoba bukabica, kazajya bakomera uko ashatse buri munsi, kuva ku munsi wa mbere kugeza ku munsi wa 40. Ariko buri wese yareba agasanga, agasanga ntago yahangara Goliyati, kubera ko nawe arabyemera neza. Urumva ngo buri Mwisiraheli wese, buri musirikare wese w'Umwisiraheli yemeraga ko Goliyati amurusha imbaraga. Aha rero niho twavuze ngo bisaba kwizera ya yindi ishobora byose. Noneho mutekereze ko Dawidi yaje mu rugerero aje kureba bene se bakuru be, ahagere agiye kubareba asanga wa mugabo atangiye kubatuka kwa kundi bivovota, ababwira ati ndabasuzuguye, abatuka, abereka ko nta kintu bavuze, abereka ko n'umwami wabo bari kumwe yose ntacyo yabamarira, ntacyo yakora, mbese abatuka uko ashatse. Kandi noneho yabatuka bakanyigira bajya kwihisha, bakajya mu myobo kwihisha. Ariko Dawidi ngo abyumve aravuga ngo si uni muntu ki wiha gutuka ingabo z'Uwiteka? Ni muntu ki uyu nguyu ushobora gutinyuka gutuka ingabo z'Uwiteka? Abandi bamuha amakuru y'ibyabaye mu minsi 40 arabyumvira. Mutekereze ko mu minsi 40 yose habuze umuntu utinyuka. Ariko twavuze ngo iki gihe urwana n'ibintu bikurusha imbaraga, ukeneye kwizera Imana ishobora bingahe? Ishobora byose. Ya Mana ishobora byose. Yo itazarwana ngo itsindwe, ahubwo izarwana igatsinda ikanesha. Bisaba rero kuyizera. Dawidi rero ageze aha ngaha, we suko yari afite igihagararo kiruta cya bagenzi be, suko yari afite imbaraga ziruta iza bagenzi be, suko yari afite ubushobozi mu buryo busanzwe buruta ubwa bagenzi be, ariko yari afite kwizera bitewe n'amasomo yari yarigishijwe n'Imana kera arwana n'intare n'idubu.
niwe rero watinyutse kuvuga ngo njyewe ngiye kurwana n'uriya mugabo kandi ndamutsinda. Ariko nubwo avuze ngo ngiye kurwana n'uriya mugabo, hirya uraza kubona ko nahagiye ariko ntago agiye yiyize, ahubwo agiye afite uwo yizeye ugiye kurwana intambara. Yesu ashimwe cyane, haleluya. Aravuga ati njyewe ngiye kurwana n'uriya mugabo kandi ndamutsinda. Iminsi 40 yose habuze n'umwe, ariko Dawidi niwe ubitinyutse. Bajya gushengerana amagambo avuze kwa Sawuli, wari umaze igihe nawe byaramuyobeye, nta solution, nta gisubizo afite. Abyumvishe ko hari umuntu wiyemeje kujya kurwana nawe arishima, ariko ngo akubita amaso Dawidi bamumuzaniye, ayiwe arushaho gucika intege ati n'uyu nguyu. N'ababyibushye barananiwe, n'abarebare barananiwe, n'abize cyane bagize imyitozo ikomeye barananiwe, n'abafite amapeti akomeye barananiwe. None wowe se wa mwana we, wa musore w'umugendo, wowe ni ujya kurwana uriya mugabo wamenyereye intambara, abantu bose batinya, abantu bose bazi. Dawidi ati ntagire uterwa ubwoba, nawe ndajya kurwana n'uriya mugabo kandi ndamutsinda. Haleluya, haleluya. Ariko mu by'ukuri naho abivuga ntabwo abivuze kuko afite imbaraga ziruta iza Goliyati, ariko we azi uwo yize. Sawuli rero niho yamwangiye, aramubwira ngo oya, sinagukundira ngo ujye kurwana n'uriya mugabo. Niho kumubwira ngo oya, yakumira bunguri woweho, abandi barananiwe, abakomeye barananiwe, wowe se urajya kurwana, uragenda wishingikirije iki? We nturi n'umusirikare. Hari impamvu nyinshi zari gutuma babuza Dawidi, ariko ngo Dawidi abonye yanze, yamubwiye ati njyewe rero nyemera mbanze nkwihere ubuhamya gatoya, ubanze nanyumva, ubanze unamenye. Aramubwiye ati njyewe narwanye narwana kera ngira intama za data, zajyaga ziterwa n'intare zigaterwa n'iduba. Ati rero intare cyangwa iduba yazigaba tumwana, ati nkazimwe nkayiyambara. Ati yakubeshya ngo irambumbukana, ati nkayisimbukira nkayicakira nkayivutagura, ubundi nkaba ndayisha. None se umugaragu wawe ubwo nishe intare nkica n'iduba, uriya mufilisiti utarakebwe ntakwiriye gupfa nk'imwe muri izo ntare cyangwa iduba. Yesu ashimwe. Ariko avuga ijambo rikomeye ryerekana kwizera, aravuga ngo Uwiteka wabanye nanjye, nica intare nkica n'idubu, n'ubundi arabana nanjye. Uvuga ngo ntabwo agiye yizeye we, ahubwo agiye afite uwo yizeye we. Mu by'ukuri burya ibanga rikomeye yahishuriwe ryatumye aremwamo kwizera gukomeye, ubwo abandi bose barebaga Goliyati bakigereranya na Goliyati, Dawidi ntabwo yigeze yigereranya na Goliyati, ahubwo Dawidi yatekereje Imana yacu ishobora byose, atekereza na Goliyati, asanga Goliyati ni ubusa imbere y'Imana ishobora byose. Goliyati hari icyo ari cyo imbere yanjye, ariko nta cyo ari cyo imbere y'Imana ishobora byose. Ahari Goliyati njyewe wandushije imbaraga ndabyemeye, ariko Imana nizeye, Imana nkorera, Imana ngendana nayo, Imana y'amasezerano, haleluya, ni Imana iturwanirira. Haleluya, haleluya. Niyo Dawidi agiye yizeye, aravuga ngo ya Mana yabanye nanjye kirya gihe cyose, n'uyu munsi irabana nanjye, n'uyu munsi irandwanirira, n'uyu munsi iransindishiriza. Uko yantabaye mbere, n'uyu munsi iracyatabara. Uko yandinze gukorwa n'isoni, n'ubu ntiyakwemera ko nkorwa n'isoni. Uko yantambukije ahambere, n'ubundi izongera intambutse. Uko yaciye inzira kijya gihe cya mbere, n'ubu izongera ica inzira, haleluya. Uko yigije abanzi banjye mbere, n'ubu izongera ibigizeyo. Uko yantambukije harya hambere, n'ubu izongera intambutse ngende nemye, haleluya, haleluya. Bwira ngo mu gihe rero hari igihe turwana n'ibintu biturusha imbaraga, ariko bikadusaba kwizera Imana ishobora bingahe byose. Amen. Iyo niyo mpamvu ya mbere ituma dukenera kurwanirwa n'Imana, nuko hari igihe turwana n'ibiturusha iki? N'ibiturusha imbaraga.
abantu bari hano bafite ibintu barwana nabyo bibarusha imbaraga, ndagira ngo mabwire ngo mu ijuru hari Imana ishobora byose, irwana urugamba, hari Imana irwana intambara, kandi iyo ntitsindwa yo ntinanirwa. Nadebere byereka Imana, bihereza Imana, Imana irakurwanirira, nawe witurize wicecekere, Imana izabana nawe. Amen. Impamvu ya kabiri ituma dukenera kurwanirirwa n'Imana nuko hari igihe tuba twarakoze iyo bwabaga. twarakoze ibintu byose, ari ntacyo utakoze, ari ntacyo usigaje gukora. Wewe warakoze ibyo wumvaga ushoboraga gukora byose, ariko byaragize gute? Byaranze. Kandi hano barahari. Barahari bahise bavuga ngo cyane, burya cyane. Yo, Mana ubarebye. Hari igihe umuntu ntacyo batumva, warakoze ibintu byose. Warakoresheje imbaraga zibaho n'izitabaho, umwaka utagize. Icyo gihe rero ugasigara wumva noneho nta kindi ufite cyo gukora, ukavuga uti nta kindi keretse Imana yonyine. Icyo gihe rero dukenera Imana. Bibiliya muri Matayo igice cya 9 ndetse no muri Luka 8 ngira ngo no muri Mariko 5 hajya havugwamo inkuru y'umugore umwe amaze imyaka 12 mugongo. Amaze imyaka 12 imugongo. Imyaka 12 ni myinshi. Muri uwo mubabaro, muri uko kuvirirana, muri ako kaga, utacyegera abantu, utajya mu bantu kubera kaga kakuriho, wiyiziho intimba, wiyiziho agahinda, wiyiziho mu ruho, uwo mubabaro, uwo mwanda, kuko ari n'umwanda. Imyaka 12 ni myinshi. Biravuga ngo yakoze iyo bwabaga, ajya no mu bavuzi bose abo yashoboraga kugeraho bo mu buryo butandukanye, yatanze ibye byose, nako atagize ntacyo atakoze. Biranga, birananirana, ariko ngo aza kugira amahirwe. Yo, Imana ishimwe ko twagize amahirwe. Ngo yagize amahirwe amenye inkuru zande za Yesu. Ngo amaze kumenya inkuru za Yesu, amenya ko Yesu we agize gute? Abishoboye bya bindi. Amenya ko Yesu ashobora byose. Amenya ko Yesu yagira gute noneho yamukiza. Amenya ko Yesu yamukorera bya bindi abandi bagize gute? Abandi bananiwe. Yesu ashimwe cyane. Ngo nibwo yigiriye inama, aravuga ngo urwego rwanjye ni rutoye, ntago njyewe nagenda ngo mufacinge cyangwa mutume hanyitabe cyangwa se ngo bigire protokole nziza ifatika. Aravuga ariko ntacyo, ngiye gukora uko nshoboye kose. Ngo Yesu yaragiye kujya kuzura umwana wo kwa Yayiro. Yayiro ngo yari umukuru w'ikanisa, yari umuntu ukomeye cyane, yari umukuru w'isinagogi. Hanyuma ngo yaramutumyeho, mbese yamutumiye ngo ajye kumukiriza umwana wari urwaye. Noneho rero undi aravuga ati ubungiye nta kundi nabigenze, ngiye kubyigana. Haleluya, haleluya. Ngiye kugira gute? Ngiye kubyigana. Ntago ndubashe kuvugana nawe, ntago ndubashe kumubwira n'ikibazo mfite, ariko ngiye kubyigana. Ubwo ashobora byose, njyewe nimukoraho nakora ku ncunda z'umwenda we. Sinta nubwo nkeneye gukora ku mubiri we, ndakora ku ncunda z'umwenda we gusa, ndakira. Haleluya, haleluya. Yumva we aba ati ibyo nakoze, ibyo nagombaga gukora byose narabikoze, nako ntagize. Asigaye rero nahaha umunyabutwari ngo arangije rero aragendagira gute? Aragenda yinjira mu bantu bagendaga bagose Yesu bagana kwa Yayiro. Waragenda arabyigana, aca mu bantu, arabyigana. Imana ishimwe ko waje kubyigana. Haleluya,
Hallelujah. Naho uyu munsi wa none wumva ntacyo utakoze, ariko Imana iguha umugisha ko waje kubyigana, ngo arabyigana, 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 aca mu bantu, aca mu bantu. Wenda bamwe baramusunikaga, abandi bakamwiyama, abandi batari kuyu nawe. Ariko naho ibyo ngibyo si byaragize gute, si byari yitayeho. Icyo yari yitayeho ko ari ukuvuga ngo nkore ku ncunda z'umwenda we gusa. Arabyigana, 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 aragenda akora ku ncunda z'umwenda we ngo akiwukoraho, ngo yankaba y'amaraso yahoraga ivirirana ngo uhitikama ako kanya. Haleluya, haleluya, ngo ako kanya inkaba y'amaraso ihitikama. Ikibazo kigira gute? Ikibazo kiba kigize gute? Urwo rugamba ninde ururwanye? Yewe ntako atagize, ariko Yesu arangije ibintu neza. Yo, haleluya! Ngo uwo munsi Yesu ahita ahagarara, aravuga ngo hari umuntu unkozeho. Ba Petero baraseka batariko mwigisha rwose nawe, none si abantu barabyigana, none uravuga ngo hari umuntu nkoze rwose batagukoraho se nyine ntibarimo babyigana bakubyiganaho. Undi aravuga atariko hari umuntu ugize gute, hari umuntu nkozeho. Uyu munsi ukeneye gukora kuri Yesu, uyu munsi ukeneye gukora kuri Yesu. Haleluya. Ntako utagize mu mpande zitandukanye, mu buryo butandukanye, ariko uyu munsi ukeneye gukora kuri Yesu. Wa mudamu ahinda umushyitsi aho ari, uko Yesu akomeza kuvuga ariko hari umuntu unkozeho, ndabyumva, hari umuntu unkozeho, hari umuntu unkozeho. Yahise yumva ko imbaraga zivuye muri we zigakora igitangaza. Undi araza aravuga ati ni njyewe. Amen, amen. Urumva rero aho imbaraga z'abana b'abantu zirangirira, aho imbaraga zacu zigeze gute zirangirira, iz'Uwiteka ziraboneka. Amen. Aho imbaraga z'abana b'abantu zirangirira, imbaraga z'Uwiteka zigira gute zitangira kuboneka. Amen. So rero impamvu ya kabiri niyo ngiyo, nuko hari igihe tuba twarakoze iyo bwabaga ibintu byose ntacyo tutakoze, ariko twarangiza tukabona ko imbaraga zacu zigize gute zirangiye zinaniwe, icyo gihe rero tukisunga umunyembaraga. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Impamvu ya gatatu, turavuga impamvu zirindwi, izo turi kuvuga uyu munsi wa none ni introduction. Turatangira, tuzakomeza n'ubutaha tuvugira ijambo ryo kurwanirirwa n'Uwiteka. Impamvu ya gatatu noneho ni uko hari igihe tuba mu bintu tutazi icyerekezo cy'Uwiteka cyangwa icyerekezo cy'Imana, mu yandi magambo tutazi ubushake bwe, tutarabuhishurirwa, ariko nyamara natwe tukaba hari amakuru dufite y'uko Uwiteka ashobora kuba hari. Ko hari igihe, hari igihe, hari igihe uba mu bintu wagera ahantu ukahura n'urugamba ukarwana n'intambara, wamara kurwana intambara ukumva ubuze icyo gukora, ugashaka icyo gukora ukabona ntukizi, kuko utazi ubushake bw'Imana n'ubuye, ntabwo ubuhishuriwe, ntabwo ubuhishuriwe. Ariko ukaba uzi neza, amen, uzi neza ko Uwiteka ari mu buzima bwawe. Hano hari abantu bazi ko Uwiteka ari mu buzima bwawe. Ayiwe, haleluya, ukomere Imana amashyi cyane. Niba uzi ko Uwiteka ari mu buzima bwawe, iyo ugeze ahantu ugukwiriye kugira ubwoba. Yesu ashimwe cyane, amen. Hari indirimbo y'ijana na mirongo cyenda na gatandatu mu ndirimbo zo gushimisha, iravuga ngo ni Yesu ufite urufunguzo rw'ibizaba. Ibyo ari nabyo bihora bigize gute binezeza, ngo ni nawe wo kurundindira, nta wundi wo kurundindira keretse we. Ariko ku gitero cya kare bivuze ngo sintinya ibyago bizanzaho ndamwizeye, ngo kuko andi imbere agira gute abitunganya. Haleluya. Bivuga ngo nubwo hari ibyo ndwana nabyo, ariko andi imbere agenda agira ibyo atunganya, kandi ngo ni nagumenya ibinkwiriye ko ari byiza. Haleluya, haleluya. Ageze ku cya gatatu aravuga ngo njyewe ndi impumyi, ntago namenye ibyamfasha,
ngo nta nubwo nzamwaka urufunguzo ngo ahubwo mfashe ukuboko kwe sinzamurekura mfashe ukuboko kwe mwiringiye haleluya mu yandi magambo mfashe ukuboko kwe mwiringiye ubwo arantwara arantwara nubwo ntaza hanyerekeza ariko niwe ufite urufunguzo aravuga ngo ntabwo ku kindi gitare aravuga ngo ntabwo namenya imigambi ye ngo ahubwo nzi kimwe cyo yuko ankunda ubudasiba yo muyakomye gahoro nubwo ngo njyewe ntabwo namenya imigambi ariko nubwo ntayimenya hari icyo nahishuriwe namenye nzi yuko ankunda ubudasiba haleluya kandi nkaba nzi yuko ambera ubuhungiro nyiri mu isi yasi twavuze turimo nyiri mu isi ambereye iki ambereye ubuhungiro aha rero ntabwo umuntu yaririmbye iyi ndirimbo kuko yari afite ibihe byiza yari afite ibihe mu by'ukuri bibi mu bigaragara ariko aravuga ngo sintinye ibyago bizanzaho haleluya haleluya ko ndabizi uwo turi kumwe ankunda ubudasiba njyewe cyangwa gute nzafata ukuboko kwe nzamukomeza sinzamurekura haleluya haleluya mwibuka Moridekayi atuma kuri Esiteri abayuda bagambaniwe bagiye kubica bose urwandiko rwasinywe ibintu byose byatanzwe ngo abayuda bapfe Moridekayi aza kubimenya mbere y'abandi ajya ku karubanda ararira shishi muri myambaro yarigaragura atuma kuri mwene wabo Esiteri umwamikazi ngo agende ajye kubarengera ajye kubarwanirira abavugire kuko ubwoko bwabo bwatanzwe amutumyeho bwa mbere Esiteri aramubwira ngo ntago bishoboka amutumaho bwa kabiri bafite ukuntu bagendaga batumanaho amwereka ko bitashoboka ubwa nyuma Moridekayi amutumaho aramubwira ngo noneho we kwibwira ko abayuda bose tuzapfa tugashira hanyuma noneho wowe ukabaho nabo mu nzu yawe niki we kwibwira ko tuzapfa tugashira kuko nta kizabuza abayuda gutabarwa bakoroherwa nta kizabuza abayuda umva nubwo urugamba rutwugarije rutuzungurutse twamaze gutangwa ariko nta kizabuza abayuda gutabarwa ijambo rifite imbaraga haleluya haleluya ntabwo nzi ukuntu imana izabigenza ntabwo nzi inzira z'imana simbizi uko izabigenza ariko icyo nzi cyo nta kizabuza abayuda gutabarwa uko bizagenda sinkuzi n'ubimbaze twari tuzi ko ari wowe uhagaze hariya n'uwo twarebaga nka mwene wacu n'uwo ukomeye twari dufite ariko umenye ko nta kizabuza abayuda gutabarwa ngaho icecekera ariko imana izakoresha abantu ariko nta kizabuza abayuda gutabarwa bakoroherwa haleluya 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 urumva ahangaha rero ubutegereje ko imana hari ikindi yakora hari icyo yakora kuko ariko ufite amakuru y'uko muri kumwe buriya rero nabonye abantu bose bazi ko imana iri mu buzima bwabo ntimuzongere kurira rero ntimuzongere kurara mudasinziriye ntimuzongere kurara muniha ahubwo muvuge ngo nta kizabuza abayuda kugira gute gutabarwa amen mu yandi magambo nta kizabuza Uwiteka kuza mu buzima bwanjye amen rero urumva hari igihe tuba turi muri ibyo bihe tutazi icyerekezo tutarahishurirwa umugambi ariko turi mu rugamba ariko naho Imana idakoma ko hari igihe iba yicecekeye hari igihe ibanza kwicecekera nayo ikamera nk'aho ikuretse akanya gatoya kamera nka cya kizu cyafashe abana bacyo kikabashyira mu kirere cyagera mu kirere kikabarekura noneho bagakubita amababa bataka kibigisha kuguruka kikongera kikabasama hari igihe Imana igitugenzereza gutyo
ariko menya ngo nta kizabuza abayuda gutabarwa. Yaba mwari mwumvishije ijambo, nta kizabuza. Birashoboka ko nta nzira ihari, ariko nta kizabuza abayuda gutabarwa. Amen. Iyo ni impamvu ya gatatu. Impamvu ya kane, turacyavuga impamvu dukeneye kurwanirirwa n'Uwiteka. Hari igihe ubona uburyo bwose wakwigobotora bigusaba gukora icyaha. Ukabona uri ahantu urarwana urugamba, urarwana intambara zawe, ukareba uburyo bwose ufite bwo kwigobotora, bwo kuhigobotora, biragusaba gukora icyaha. Hari umuntu birabaho, agareba agashakishaho byanyu, akareba inzira zose yanyuraho arwana, akabona uburyo afite bwonyine, akabona ni ugukora iki icyaha, amuhitondere, yarangiza akavuga ngo no, aho kugira ngo nkore icyaha, ibyange mbihereje nde Uwiteka, agakomeza kuba fidele ku Mana. Kandi icyo ngicyo ni Imana ibishaka, ko abantu baba fidele kuri yo, abantu baba indahemuka ku Mana. Yesu ashimwe cyane. Ko hari igihe umuntu agerana akabukareba ariko ngize gutya, abantu benshi bajya baba muri situwasiyo bagashakisha ubutabazi aho buri buturuke, bakabona birabasaba gukora icyaha, ndetse benshi bajya mu byaha cyangwa bagakora ibyaha kugira ngo bivane mu kibazo, kugira ngo bivane mu ntambara, kugira ngo bivane mu makuba. Ariko mujye mwibuka ijambo ry'Imana icyo rivuga, riravuga ngo no mu mazi tuzaba turi kumwe, riravuga ngo imigezi yakagutembanye ntizagutembana, riravuga ngo uzaca mu muriro ntuzashya. Buriya aya magambo tujya tuvuga, iyaba twakayahishuriwe, ntago twajya dukora ibyaha tugamije ko dutabarwa, tugamije ko twigobotora mu ngorane. Ubundi ndahiro twarahiye ni ukudakora ibyaha, ni ukutazahemukira Imana. Aleluya. Siyo ndahiro twarahiye? Yego. Tugomba rero kuyihagararaho. Murebe igihe cyaba Saduraka, Meshaki na Abedenego. Itegeko ryatanzwe rivuga ngo abantu bose bagiye kuza kweza, baje mu muhango wo kweza ikigirwamana cya Nebukadinezi, igishushanyo yabaje kinini bashize mu kibaya cya Dura. Kandi abantu batumiwe, abatwara bakomeye, abaroheje ingeri zitandukanye, baraza buzura icyo kibaya. Basaduraka, Meshake na Abedenego bose nabo batumiwe baraho ngaho. Hatangwa itegeko rivuga ngo abantu bose niwumva amakondera n'amabura n'imyirongi n'ibindi byose barabirondora, bivuze ngo abantu bose bahite bubarara bapfukamire cya kigirwamana cya Nebukadinezi. Kandi umuntu utabikora arajugunywa hehe? Mu itanura rigurumana. Itanura bariteguye riri hariya. Muratekereza ko kwigobotora aho ngaho byabasabaga iki? Mu buryo bw'abantu, ndashaka ko munsubiza kugira ngo mutaza kumbeshyera ko nababeshye. Ngo hari igihe umuntu aba muri situasiyo imwereka ko yakwigobotora ari uko hakenewe icyaha. Ndashaka mu buryo bw'abantu, murumva kwigobotora kwa Basaduraka, Meshake na Abedenego kwari ukwemera, ukagira gute? Ukubarara. Kuko itegeko ry'abakaruzi ryari itegeko ry'ikubagaho, nta gusubizwa, mva, nta kwisubiraho. Niyo habagaho habayeho kwibeshya, nta kwisubiraho kwabagaho. Uko byagomba kugenda kose, umuntu utapfukamiye ikigirwamana cya Nebukadineza, itanura riri hariya riramutegereje, riraka, baricanye. Ntabwo bagombaga kuricana hari ababonetse, ahubwo baricanye mbere. Umuntu ari hariya ararireba. Umuntu yashobora kureba akavuga ati, nta handi ubu ngubu biransaba,
nta kindi mbona nakora. Hari umuntu ujya ubivuga ngo ubu ngubu na Imana nayo irabibona ko nta kundi nagira gute nabigenza. Hari abantu bajya bavuga ngo Imana nayo irabibona ko ndi umuntu, Imana irabibona ko nta kundi kuntu nabigenza, ngiye kwemera ngire gute, ngiye kwemera mpfukame, nindangiza basi nzasaba bene data bansengere, nzasaba imbabazi. Sikaba iki gihe babigenza, ndemera nkigwemo, ndemera ngikore, ariko bazagira gute, nta kundi nzasaba imbabazi. Aba bahungu rero bo itanura riri hariya bararireba, amakondera n'imyirongi byose bigize gute nabyo biba biravuze, bivuze ikibaya cyose, abantu bose mbega guhagarara mu isi yabubamye wowe ugasigara wemye, umva bose barubarara baracyubararira cyose, abahungu basigara bahagaze bagize gute, basigara bahagaze bemye. Ngo nuvuge cyane ngo amen. Haleluya, haleluya. Abantu mu bwenge bwabo igisubizo ni ukwemera kubarara, kandi amategeko y'Imana ntagize gute ntabyemera. Amategeko y'Imana aravuga ngo ntuzubararire ikigirwamana, igishusho, ibime byitwa Imana, mbese ibyo abantu bita Imana byose ntuzagere, ntuzabyubararire. Ariko noneho si no kuvuga ngo ni itegeko ry'Imana gusa, ahubwo Nebukadineza we yongeyeho ngo noneho nutanabikora ndakujugunya mu itanura kandi ngiririya riragurumana. Abahungu rero bagira gute, basigara bahagaze be. Mu bwenge bw'abantu kwigobotora aho ngaho kwari ukwemera kugira gute, kubara, kandi kubara ni ugukora iki? Ni ugukora icyaha. So hari rero umuntu aba muri situation imwereka ko ari bukore icyaha kugira ngo abashe kwigobotora, ariko umuntu w'Imana nyakuri, haleluya, aravuga ati uru rugamba ngendo hari y'Uwiteka. Nubwo mbona kwigobotora umuntu akoze icyaha yakwigobotora, sasa bagira ngo iyo bapfukama bakubarara hari ikibazo bari kugira mu buzima busanzwe, hakira hari ntacyo bari kuba bigobotoye bakaba inshuti y'isi n'abisi, ariko hagati yabo n'Imana bashyizemo iki? Igikuta. Ariko noneho akaba ngo njyewe ntago nzigera mpemukira Imana. Ngo bamaze abandi bose mu kibaya bubaraye, abandi batsori batatu basigaye bahagaze bemye, ngo abantu bahita birukanka bajya kubwira Nebukadineza bati ntago ureba ibyo twakubwiraga, babahungu wasize imbere wahaye ubuyobozi, kuko bari abayobozi mu gihugu, wabahaye ubuyobozi none baragusuzuguye ku manywa y'ihangu. Abandi bose bubaraye ariko bo basigaye bahagaze. Ngo Nebukadineza byumva ararakara cyane, ngo abatumiza ati mubahamagare baze aha ngaha. Ngo arabahamagara ati nimuze, ati niko, ni mwebwe mwitumye kudakorera imana zanjye. Ngo ariko kubera ko yaramufitiye umumaro ntiyahita ategeka ko bajugunya mu itanura, ahubwo arababwira ati rero reka dushyireho andi mahirwe. Urumva ukuntu isi yoshyoshya umuntu, ahambere barahatsinze ariko niho bagiye kongera koshywa. Noneho rero hagiye kubaho andi mahirwe. Noneho nimuramuka mwumvisha amakondera n'amababura byongeye kuvuga, noneho mwubarare, ntacyo mbatwaye, andi mahirwe mbashyiriyeho. Urumva ukuntu isi yoshyoshya, hahandi hambere wahatsinze ariko utege wahandi. Noneho nuramuka wumvisha ibyo bintu byose bivuga, noneho muhite mwubarara. Yongeraho ijambo ngo kandi nimutabikora murabizi ko nta mana iri bubakize amaboko yanjye. Nebukadineza yari yemeraga cyane, yari yemeraga cyane ngo murabizi ko nta mana, nimutabikora murabizi ko nta mana nubakiza amaboko yanjye. Maze avuga iryo jambo abahungu bamara amajamera nk'aho akojeje agati mu ntozi. Noneho ntibongera kumubwira ngo nyagasani cyangwa bahise bamubwira ngo Nebukadineza. Ntabwo oya, nta bya nyagasani, nta bya nyakubahwa, nta bya bavuze ngo Nebukadineza, nta mpamvu yo kugusubiza iryo jambo.
niba ari ibyo ngibyo uvuze twebwe tuzi ko imana dukorera ibasha kudukiza. Amen. Turabizi neza imana dukorera ibasha kudukiza. Noneho kandi nayitadukiza noneho nayitadukiza umenye ko tudashobora kubararira ibigirwamana bya mbese bari bamaramaje banze gukora icyaha banze guhemukira imana. Byari kubahesha amahirwe yo kuvugwa neza n'abantu, byari kubahesha amahirwe yo kwemerwa n'abantu, byari kuba amahirwe yo gukomeza kuba inshuti z'umwami wo mwisi, byari kubahesha yo ahari wenda na promosiyo bakayibona. Abayuda banze gupfukamira ibigirwamana bari kubona na promosiyo mwisi, ariko bavuga ngo imana dukorera ibasha kudukiza, ariko nahitadukiza ntidushobora. Ntabwo dushobora gupfukamira ibigirwamana byawe ubimenye. Yewe ngo bamubwira ayo magambo ngo nawe azabiranywa n'uburakari. Bibiliya ntabwo ijya muri detaye, buriya wasanga n'amaso yarahise atukura ngo ahita ategeka ngo ryatanura baryanyageze ngo ricane kangahe do ryikube karindwi uko ryaririri ngo ako kanya ngo ahita ategeka abantu bo mu ngabo ze b'abanyembaraga ngo bafata abahungu barababoha ngo amare kubaboha ngo bajya kubajugunyira muri rya tanura. Bagiye kubajugunya mu itanura ngo ibirimo iby'umuriro babandi babajugunye mu itanura bihita bibatarukira bahita bagwaho barapfa. Izatanga ingabo nyinshi, izatanga ingabo zizapfa ku bwawe. Amen. Bagere mu itanura basanga Yesu yagize gute yahageze. Oh haleluya, ahita netraliza umuriro, imbaraga z'umuriro ngo cyakora umuriro ngo ucagagura ibintu byose byari bari bababohesheje byose urumva ngo nuho batangira kugenda biyereka mu itanura, ngo batangira kugendagenda mu itanura, batangira kugendagenda mu itanura, kandi bagiyemo ari bangahe? Ari batatu. Ariko ngo haboneka umuntu wa kane, Nebukadineza igitangaza niwe muntu wabibonye wa mbere, ngo ahita ahamagara abagaragu bati harya abavandi twajugunyemo abantu bangahe hariya mu itanura? Bati ni batatu nyagasani. Ati none ko ndeba harimo abantu bane kandi barimo bagenda babohowe. Yo haleluya. Ati ndabona harimo abantu bane tari ku wa kane we, uwa kane we arasa n'umwana w'Imana. Oh haleluya, haleluya. Ni ukuvuga ngo ahangaha Yesu ubwe yarimanukiye kubera guhamya gukomeye kwabayeho. Ndagira ngo nkubwire ngo niba ubona inzira urimo zigusaba gukora icyango wigobotore wigikora, Yesu bwaraje arimanukiye aje kukugobotora aho ngaho. Niyo mpamvu akuzanira ijambo. Amen. We gucumura, we gukora icyaha, we gukora ikibi, ahubwo mubwire ngo ngwino mu buzima bwanjye, kandi azaza azashyira inzira aho zitari, azagutabara aho udatekereza, azarema inzira zitari zihari, azadebele, haleluya, azakurengera, azafata iminwa y'intare nk'uko muri rwa rwobo Danyeli bamujugunyemo yabigenje, azanetralize imbaraga z'umuriro wagutwikaga. Haleluya. Iterabwoba ryose rya Nebukadineza araje aricecekesha rihindura ubusa, kuko hari abantu bashakurijwe cyane ariko urwo rusaku Yesu aramanutse. Uvuge cyane ngo amen, uvuge cyane ngo amen. So rero hari igihe umuntu ababona yakwigobotora ariko akoze icyaha, ariko ntuzakora icyaha, ntuzagire gute, uve hano uvuga ngo sinzakora icyaha. Uko ubivuga n'ijuru naryo rigira gute? Rirabyumva. Burya ijuru ryari rirekereje, ririho rireba ibya Saduraka, Meshake na Abedenego, rireba uko bagiye kubyitwaramo. Ryari rirekereje rireba, mu ijuru bararebaga. Haleluya.
bamaze kubona uburyo biyemeje kwemera kujya mu itanura, ijuru ryohereza Yesu ngaho genda utabare bariya basore. Uko niko Uwiteka azaza kudutabara. Haleluya. Bagere mu itanura rero basanga yabatanzemo. Umuriro wari kubatwika, ntiwabukigize gute, ntiwabukibatwitse. Ndagira nkubwire ngo nawe icyo wabonaga cyagutwikaga cyangwa cyagiye kugutwika, ndagira nkubwire ngo ajya kinetralize, ajya gihindura ubusa, ajya kurinda ingaruka zigikomeye kiri imbere yawe. Uzi ko Uwiteka ajya arinda abantu ingaruka zibikomeye bacamo. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Oh, tumaze kuvuga bingahe, tumaze kuvuga impamvu zingahe, impamvu enye. Reka tuvuge impamvu ya gatanu, iya gatandatu n'iya karindwi, banza twatinze. Noneho iya gatanu, noneho hari igihe twisanga bimeze nk'aho byaturangiranye. hari situation umuntu ajya abamo, ukabona ibintu byarakurangiranye, ukabona byararangiye pe. Mbese utakibara no kubona ineza y'Imana, ndetse umva nta n'inzozi utabasha no kubirota mu nzozi. Iyo ugeze mwene ahangaha, ikintu kizabikubwira ni ukunanirwa no guhiga umuhigo. Nta n'ubwo ubwira Imana ngo Mana ngo nunkure aha hantu, ahubwo uba wisanga byararangiye. Burya umuntu ugihiga ni uko aba agifite, acyumva byashoboka, acyumva bikomeye, ariko abona byanashoboka. Ariko hari aho umuntu agera ntanahige, akabona byagize gute. Aha rero aba ari aho Uwiteka. Hari umuntu biriya ivuga muri Yohani igice cya gatanu ngo yamaze imyaka 38 ageze gute, ngo yari arwaye, ngo arwara indwara imarana imyaka 38. Aragenda agera ahantu ku kidendezi, ku kidendezi ngo cyari gifite amabaraza atanu, ngo habaga abarwayi benshi, ngo hari ukuntu marayika yajyaga aza, ngo noneho yaza ngo ikidendezi kikihinduriza, ngo cyakuhinduriza, ngo bagatanguranwa mu maso. Umuntu yabaga afite uwe agahita amujugunyamo, ndafite uwe akamujugunyamo, ariko utanzemo abandi ngo ahita agakira indwara ye, ngo yarangiza agahita yitahira akabwira abandi ati bayi rero urwanjye rugize gute, urwanjye rurarangiye, nimusigare mu Rwanda urwanyu. Noneho rero uyu muntu amaze imyaka 38 we, niba hari na bene wabo bazanye mbere akihagera baramutaye, kuko yabaga wenyine, we yari wenyine, ntiyagiraga umuntu umufasha. Kugeza ku rwego yamaze imyaka myinshi hahandi abona ibintu byose byararangiye, akabona nta handi hantu amahirwe yaturuka, akabona umva amahirwe yose yabonaga ku bandi, icyiza cyose yashobora gutekereza cyari kiri ku bandi, ariko kuri we ntacyo yabonaga, ntacyo yabonaga. Ariko buriya hari ukuntu uba warihebye kugeza kuri urwo rwego, nyamara Imana yo ikigufite ku mutima. Ndavuze ngo nyamara Imana yo ikigufite hehe? Ikigufite ku mutima. Ari nka kera nari kubwira ngo bwira mugenzi wawe ngo Imana iracyagufite ku mutima, wasanga ryamukiza. Iryo jambo nyamara wasanga ryamukiza. Imana iracyagufite. Hari umuntu uzi ko umva Imana yamwibagiwe yamuretse burundu. Uyu muntu yamaze imyaka 38 yari azi ko ibye byarangiye, ariko Imana yari imufite ku mutima, ikindi yari imufiteho n'umugambi mwiza. Amen, haleluya, haleluya. Warangije rero umunsi Imana yaragennye wo kumutabara, haza Yesu. Yesu araza, ubundi marayika yajyaga aza ikidendezi kikihinduriza, noneho haje nyirizina, urumva niwe wajyaga aza mbere nka marayika, none uyu munsi aje mu buryo busanzwe. Yari yaramaze kuvukira mu isi, yari ari mu isi, yari havuga ubutumwa bwiza, noneho araza arahagera nyirizina. Ngo ahageze urumva urundi hagombaga gukira umuntu, si umuntu umwe se? Iyo marayika yahageraga uwo munsi uriho yagombaga gukira, ariko noneho bitanyuze hehe? Rega hari igihe Imana izajya kugukiza
inyuze mu buryo bwayo bundi butari bwa bundi busanzwe. Hari igihe twebwe tumenyera ibintu bimwe ngo byagenze gutya, ngo byagenze gutya, byagenze, tugahora twumva ngo byagenze gutya, tugomba ngo niko bizagenda. Hari igihe Imana ihindura uburyo, hari igihe Imana iza mu buryo bwayo. Uyu muntu rero yarategereje ko marayika aza mu kidendezi kikihinduriza, none Yesu aje nyirizina ubwe ngo araza aca ku bandi bose, ngo araza amugera iruhande aramubaza ngo mbese urashaka gukira. Mbega kubwira umuntu ngo urashaka gukira, kandi gukira byarasibitse mu bwonko bwe. Verbe yitwa gukira, inshinga yitwa gukira yari yarahanaguritse mu bwonko bwe. Aho kugira ngo amusubize ngo ndabishaka, yasubije ngo iki? Yaravuze ngo databuja, simfite umuntu unjugunya mu ki? Urambaza gukira, simfite n'umuntu unjugunya mu kidendezi, nakira gute se? Ariko kuko Imana yaragennye kumugirira neza, yari ari ku mutima w'Imana, Imana imufiteho umugambi mwiza, Yesu atitaye kuri ibyo ngibyo, aramubwira ngo ikorere uburiri bwawe. Ugire gute? Ugende. Uzi ko rwa bidasabye n'uko yizera. Ubundi abandi yajyaga babwira ngo genda kwizera kwe kugize gute? Ubu si nguyu yamubwira ngo genda kwizera kwe kuragukijije, kandi amubwira gukira kaza divine, amubwira ijambo ryo gukira akamusubiza ibyo atamubajije. Ngo databuja, ugiye simbita umuntu ujugunya mu kidendezi, ngo ngerageje kuza mu kidendezi cye kihindurize, abandi bahita bantangamo. Yesu arambwira ngo ikorere uburiri bwawe, ubundi wigendere. Ayiwe, ngo ahaguruke bigira gutera, biremera. Haleluya. Ateruye bwa buriri bigira gute? Biremera. Atambutse ashize ku mutwe bigira gute? Biremera. Agenze bigira gute? Biremera. Haleluya. Ndabwira ngo na bya bindi utabara bitakiri mu mibare yawe. Uwiteka ajyaza agahindura ibintu, akarwana intambara mu buryo bwe. Wari bubwe cyane ngo amena. Haleluya, haleluya. Reka twihute, reka twihute tuvuge icya gatandatu. Icya gatandatu turacyavuga impamvu dukenera kurwanirirwa n'Uwiteka. Icya gatandatu kiravuga ngo hari igihe Imana ubwayo ibidusaba, ikavuga ngo igirayo ngwirwanirire. Nta muntu Imana irabibwira. Ukaba ufite intambara, ukaba ufite urugamba, kandi ukawumva ugifite kwirwanaho, ukavuga uti hari ukundi kuntu nabigenza nkarwana ngahangana. Imana ikomeza kuvuga ngo have, igirayo urugamba rundekere rwirwanirire. Haleluya. Ibyo ngibyo Imana ijya ibikora, ikavuga ngo reka nirwanirire uru rugamba. Kuko niko byagenze muri cya gihe cya Gideyoni. Gideyoni amaze gutoranywa, ahamagaza abantu ngo bajye ku rugamba, bajye kurwana n'abamidiyani. Imana itumugara ngo ngende ashaka kwirwanira uru rugamba. Ariko ngo Gideyoni abanza guhamagaza abantu, guhamagaza abantu ngo baza ari ibihumbi byinshi, ngo benshi cyane, inzovu nyinshi ziraza. Ngo Imana iramubwira ngo Gideyoni we, ngo abantu bakabije kuba abantu bakabije kuba benshi. Irangije amubwira ngo tangaze, tangaze, ubwire umuntu wese wumva arwaye atahe, ubwire abantu bose barongoye vuba baherutse gukora ubukwe batahe basanga abageni babo, ubwire abantu bose bafite ubwoba bagire gute batahe. Ngo arangije bagira gute barataha. Ngo yitegereje kandi abasigaye nabo, ngo iracyamubwira ngo abantu baracyakabije kuba benshi. Kuko yaramubwiraga ngo abariya bamidiyani ntubatinye, ngo uzabatsinda nk'utsinda umuntu umwe. Ngo noneho yaramubwira tubanjyanire ku kagezi, nkwereke abandi bataha, ikindi cyiciro gitaha, banjyanire ku kagezi hanyuma nkwereke. Ngo abajyana ku kagezi, arababwira ngo bashyire ku murongo, abashyira ku murongo. Ati rero babwire bajye mu mazi, bajye ku murongo banywe amazi. Atubona abasha kwambara intwaro akanywesha ibiganza, umushyire hariya. Noneho abandi nabo bari bukomeze bakagundira intwaro bakaja bagira nk'imbwa, nabo bashyire hariya. Ayiwe, abantu 970 bose barajabagiye bajya kuri ruriya ruhande, abatarajabagiye basigaye ari 300 gusa. Magana ngahe?
Reka mbabwire ariko ntimunseke. Mbariza mugenzi wawe ngo muri 300 za burimo. Muri 300 ariko se ko mwanze kubikora. Muri 300 za burimo. Ayiwe, abantu benshi reka mbabwire munsengera abantu bakabije kuba benshi. Ariko groupe nini y'abantu bajabagire. Barajabagiye cyane mu matorero, barajabagiye we, baradushebeje, baravuga ibitavugwa, barakora amarorerwa, barakora amafuti, barajabagiye. Niyo mpamvu mbabaza, niyo mpamvu mbabwira ngo mbibariza mugenzi ngo ariko muri 300 bifite icyo bivuze. Abantu benshi barajabagiye. Bakabije kuba benshi. Nyamara bajabagira. Ngono ngwasigara 300 abandi bagira gute barata ngono ngwatangira kuboruganiza kugira ngo bajye kurwana n'aba Midiani ngo bakiye organiza bakire ubukuntu bagiye gukora zataka bagiye kwataka bagira gute Imana yirongera batumwe habwira ati hava ariko muri mubiki imubyihorere nimushaka makonde nibibindi niki ni muri yo rupa mwishakira amakondera ibibindi niki ni muri hunda hasigaye tugende twatake Yesu ashimwe cyane haleluya ubundi nimwumva sinyare ubundi mukubite hasi bya bibindi ubundi muzunguza iki imuri abamidiyani barafata kacu kageze gute karashobotse yo barabashidikanya bagenda babica umugenda bavuga ati turapfa abamidiyani bariruka ubwo urwo rugamba ninde wari urwaye urwo rugamba ni umuntu wari urwaye uvuga ngo hari igihe Imana ikubwira ngo have nirwanirire reka nirwanirire Imana ikabidusaba Imana nikubwira ngo have uzahave Imana nikubwira ngo tuza uzagire gute uzatuze no Imana ikubwira ngo ariko niki gitumu ntakira ariko uruka komeze gutaka kandi Imana ikubwira ngo niki gitumu ntakira Yesu ashimwe cyane so iyo ni impamvu ya gatandatu hari igihe Imana igira gute ibidusaba impamvu ya karindwi turi busorezeho hari noneho igihe ubona ari nta nzira nta buryo ibintu urwana n'ubona birenze ubwenge bwawe ukabona birakurenze nta nzira nta buryo nta butabazi nta gitekerezo umva ugashaka ukajya mu bitekerezo ugashakisha bikanga ukareba ku byo ufite ukareba bikanga ukareba ukajya mu mateka utubenda nakuramo ijambo cyangwa ubwenge runaka ugashaka icyo wakora ukabona birenze ubwenge bwawe ukabona birenze ubushobozi bwawe icyo rero nicyo cyabaye ku Bisiraheli bava mu Egiputa batashikanana baragenda bagera ku nyanja bahagera ingabo za Farawo zibari inyuma aha ntanzira aho berekera ntanzira hari inyanja inyuma yabo bagize gute barugarishwe umuntu yakora iki ingabo zifite imbaraga ntaho bahuriye zaratojwe imbere hari inyanja aha ni imihanamanga biraho ngaho Abisirayeli barataka basakuriza Mose bati Mose waradushutse tukubwira ngo tureke dukorere abanyegiputa aho kugira ngo tujye gupfira mu buta none rebe ibyo dukoreye abayobozi baragowe shahu waradushutse baramuhinduka waradushutse bikubarweho ibintu dukoreye baraboroga bavuze induru bamwe batangira kuvuga reka twishyiriraho undi mugaba turebe ukuntu twakora imishyikirano dusubireyo tugende tujye mu buretwa ye baba we mbega igitekerezo kibi gusubira mu buretwa abandi batereka aho kugira ngo twongere dusubire muri bariya natwe ahubwo twakwiyahura muri iyi nyanja tugapfa ariko bariya batakebwe ntibongere kutugeraho
ariko nabyo nukwiyahura. Abandi bati basireka twemere duce impande zitandukanye bagende batwica umugenda wanda ntihazabura murokoka. Ayiwe rwose nta gisubizo. Abandi reti mureke mwaretse ubundi tugatwarana ubundi bya Mose tukabivamo tukarwana sha twe gupfa gishenze dupfa ariko dupfe kigabo ariko urabura pfuye. Ari kumva Imana. Haleluya. Haleluya. Mose yumva urusaku ruramurenze. Yumva biramushobeye. Nawe nta gisubizo agize gute afiti. Mose yavuganaga n'Imana. Mose yajyaga yerekwa cyane. Ariko ntago yigeze mbere hose abona ko mu nyanja ashobora kuvamo igisubizo. Mu kibazo bari bafite gikomeye ari inyanja. Ariko mu kibazo niho bari bafite igisubizo. Mvuga cyane ngo amena. Mu kibazo gikomeye bari bafite cyari inyanja. Yesu ashimwe cyane. Ariko Mose akubuhanuzi nikiburira. Uretse abahanuzi bo mu minsi y'imperuka babesha. Ariko ubundi hahoze abahanuzi. Ariko n'ubu haracyari abahanuzi. N'ahatari benshi ariko barahari. Mose arahanura ajya mu mwuka arahanura. Arababwira ati uyu munsi nimwicecekere murebe agakiza Uwiteka agiye kubazanira uyu munsi kuko Abanyegiputa mubonye ntago muzongera kubabona ukundi. Uwiteka ari bubarwanirire namwe mwicecekere mwiturize. Haleluya. Mose barahanuye. Ariko nugire ngo nubwo ahanuye nk'umuhanuzi ariko najya mu mubiri mukanya aravuga ati turapfuye. Ayiwe muri byavuze ngo va mu mubiri ujye mu mwuka. Sha mu mubiri ni habi cyane. Sha umuntu ajya mu mubiri akavuga ati ndapfuye we birarangiye ndasebye. Uzi ko yamaze guhanura ngo akubone Abanyegiputa bakomeje gusatira. Aravuga ati Mana we ngo ajya ku ruhande avuga ngo ariko Mana urabyemeye koko urabyemeye warampamagaye urabyemeye ubungojeje isoni urabyemeye bimbayeho urabyemeye koko urabyemeye. Imana ibwira Mose ngo Mose usomye ku murongo urije ngo Mose niki gitumye untakira. Niki gitumye uvuze induru Mose? Bana w'izina rya Mose ushyire hirya. Niki gitumye usakuza? Bwira Abisiraheli bakomeze bagende. Haleluya. Bakomeze bagire gute? Bakomeze bagende. Baranyura hese Mana? Baranyura hewe? Baranyura heko imbere ari inyanja kandi. Inyanja iracyaharirika. Kandi Imana iravuze ngo bakomeze bagire gute? Ariko ninde waremye inyanja? Ninde waremye inyanja? Yayiremesheje iki se? None se haje iki? Rivuye hehe? Rivuye ku Uwiteka. Kuko ni utegeka inyanja ajya ategeka no mu nyanja hagacika inzira. Abwire bakomeze bagire gute? Bagende. Ibindi bibazo bivemo. Icyo Uwiteka yategetse yagitegetse. Komeza ugire gute? Komeza ugire gute? Uyu munsi wiyemeze gukomeza kugenda. Wari ucitse intege komeza agire gute agende ntacika intege. Wari unaniwe niye kwemera kunanirwa komeza agende. Wari wivuyemo ye kubivamo komeza agire gute agende. Wari urambiwe nareke kurambirwa nakomeza agire gute agende. Uwiteka yavuze ngo bakomeze bagire gute bagende. None se ko hakiri inyanja uko ari bubigenza ageze gute? Uko ari bubigenza arakuze. Ibyo ntibisigaye bigire gute? Ntibikindeba. Uvuga cyane ngo amen. Uvuga cyane ngo amen. Haleluya. Ahangaha rero Uwiteka yakoze ibintu bikomeye cyane ngo bakigenda ngo abandi ngo bagenda babasatira babashyikira ngo inkingi y'igicu yabagendaga imbere ngo ibave imbere ngo ihita igira gute ijya inyuma yabo ijya hagati yabo. Bari babera umwijima abandi babera umucyo. Ni mwijoro abandi babere umva abandi bamurikiye abangari babereye umwijima ngo kubakurikira biragorana mu gicuku kitabona kandi abandi bo barimo baragendera hagize gute ahabona. Muvuge cyane ngo amena. Kuko abana b'Imana batagendera mu mwijima ahubwo bagendera mu mucyo. Imana yinjiye mu kibazo. Hari igihe ikibazo kiba kigihari ariko Imana yaragize gute? Imana yarakinjiyemo. Hari igihe ikibazo kiba kigihari ariko Imana yaragize gutera yarakinjiyemo.
kiracyahari ariko yagize gute yakinjiyemo yatangiye kudindiza ingabo za ariko ubwo iryo jambo mwaryumvishe hari igihe ikibazo kiba kigihari ariko iteka yaragize gute yarakinjiyemo niho akubwira ngo kuki utaka ni uko azi ko yakinjiyemo ngo kubera icyo unakira izi ko yagize gute yakinjiyemo hari igihe cyo kigihari cyasamye gusa kikwasamiye kikubwira ngo ndakumira kandi Imana yamaze gufata ubukana bwacyo ikabunetarariza rurasamye ariko ni ukwasama gusa nakukodoreya macho lakini haleluya ariko ntacyo cyagukoraho kereka kuko kikwasamiye gusa ariko kikwasamiye Imana yamaze gufata ubukana bwacyo ngo barakomeza barakurikira bigoranye ngo bakigera ku nyanja neza ngo Imana ibwira Mose ngo Mose fata ya nkoni yawe ngo irambure hejuru y'inyanja ngo akibikora inyanja igira gute icikamo kabiri Abisirayeli bakomeza kugenda noneho batambukiraho umuntu mu kibazo niho havuyemo iki igisu ngo baragenda binjira mu nyanja icyo cyari ikintu cya kabiri gikomeye Imana yari bakoreye ngo abanyagiputa barakomeza bagira gute barabakurikira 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 ngo bamare kwinjira mu nyanja mo hagati bibiliya iravuga ngo mu gicuku cya nyuma kanongere ndusubiremo riravuga ngo mu gicuku cya nyuma mu gicuku cya nyuma ngo witeke Imana yitamurura mu nkingi y'igicu umuriro ngo maze yitegereza abanyegiputa bacikamo igikuba ngo yohereza ingabo zayo zitagira gute zitagaragara ngo ziragenda zinjira mu nziga z'amagare y'abanyegiputa zinogoramo abanyegiputa bati noneho turapfuye ya mana yabo iratumaze nabo batangira kubona ko ibintu byagize gute byakomeye kuko Imana yagize gute yinjiye mu kibazo yewe hari ibintu irimo ikora nubwo ukibona bikomeye ariko hari ibintu Imana irimo itunganya hari imirimo ibyo ikora hari ibyo irimo igira gute ikora uvuge cyane ngo amen haleluya haleluya ngo abanyegiputa bavuze induru ibintu birabakomerana birabagora ngo abandi nabo barimo baragenda bakomeje urugendo rwambuka bari mu nyanja hagati baragenda barambuka batangira kujabuka bagera hakurya babakecuru babarwayi babasaza basigaye inyuma nabo Imana irabihanganira barabanza barambuka ni umunyantege nkeya wa nyuma w'inyuma y'abandi aragenda amaze kwambuka abanyegiputa nabo barimo hagati mu nda ndani y'inyanja ngo Imana ibwira Mose ngo Mose we ongera urambure ya nkoni hejuru y'inyanja ngo akirambura ngo amazi arongeragira gute araterana amira ba abanyegiputa bose ubuhanuzi bwavuze ngo iki ubuhanuzi bwari bwavuze ngo abanyegiputa mwabonye nimuzongera kubabona ukundi nta jambo Imana ivuga ngo rihere iyo ivuze no gukora igira gute irabikora haleluya bose barapfa barashira abandi batangira kuririmba hakurya haleluya ngo bayobowe na Miriyamu ati ndaririmbira Uwiteka kuko yanesheje bitangaje ifarashi n'uwihetse dore yabiroshe mu nyanja ngo batangira kuririmba babyina banezerewe cyane haleluya urwo rugamba ninde wari urwanye n'Uwiteka ndagira ngo nkubwire ngo nubwo ubona nta kindi wakora ubona bigucanze bikuyobeye ubona nta kuntu wabigenza ubona nta nzira nta buryo Imana ifite inzira Imana iracyafite uburyo Imana ifite icyo yakora Imana yiteguye kurwana urugamba ngo nuvuge cyane ngo amen mwongere cyane ngo amen mwongere cyane ngo amen Imana izabikora icyangombwa uyumvire icyangombwa uyubake icyangombwa wemere kugendana nayo icyangombwa wirundurire muri yo uyiha umutima wawe nayo izakugirira neza izarema inzira aho zitari
Haleluya izashyiraho ibitariho. Nugera ahantu hari umugende munini zagushyiriraho urutindo wambuke. Nusanga baguteze imitego izagutarutsa. Biravuze ngo nzakugenda imbere hataringaniye maringanize. Inzugi z'imiringa nzazimenagura n'ibihindizo by'ibyuma nzabicamo kabi. Uwiteka azabana nawe azagendana nawe. Muhaguruke dusenge Imana. Imana ibahe umugisha cyane. Kurwanirirwa n'Uwiteka. Mwese Uwiteka barwanirire. Ariko mumuhe imitima yanyu yose. Mana turagushimiye cyane. Uri Imana yo kwizerwa. Uri Imana yo kwiringirwa. Turagushimiye kubwira ijambo ryawe. Kandi ijambo ryawe ni rizima. Ijambo ryawe ni ukuri. Iyo uvuze uranasohoza. Ibyo uvuze uranabikora. Kuko uduhaye iri ijambo ryo kurwanirirwa. Nuko uje kuturwanirira. Nuko uje kurwanirira abamama. Ukaba uje kurwanirira abapapa. Ukaba uje kurwanirira abasore. Ukaba uje kurwanirira abakobwa. Ukaba uje kurwana urugamba. Aho abantu bari batsinzwe uze kubatsindishiriza. Aho abantu bari bananiriwe uje kubongeramo imbaraga. Aho abantu bari bihebye uje kubakorera ibita. Bagirire neza. Bagirire neza nk'uko ineza yawe iri. Bafashe. Bagirire neza. Nabo baguhaye imitima yabo kuri uyu munsi. Kugira ngo uyitegekere. Kugira ngo uyigenge. Kugira ngo uyiyobore. Kugira ngo uyifashe. Kugira ngo uyuzuze ibyiringiro. Kandi mwene ibyo byiringiro ni ibyiringiro bidakoze isoni. Fasha ubwoko bwawe. Fasha abantu bawe. Bashyigikira impande zose. Gendana nabo impande zose. Ubagirire mwami mwiza ibyiza. Ushyira uburyo hatari uburyo. Ushyira inzira hatari hari inzira. Ushyira ubutabazi aho butari buri. Ubarwanirire mu rugamba barwana. Ubagende imbere uringaniza hatari inganiye. Ureme ibitariho bibeho. Haleluya. Haleluya, haleluya. Ubashyigikiza amaboko yawe akomeye. Ubarwanirira ubigaragaze nk'uko wabikoreye abatubanjirije. Urakoze turagushimiye mwami. Ugize neza kukudufasha. Ugize neza kukudushyigikira. Mu izina rya Yesu Kristo mwami wacu. Amen, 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 amen. Imana ibahe umugisha cyane. Mukomere Imana amashyi cyane. Nta kibazo, nta mategeko abihana. Imana ibahe umugisha. Nawe utaha.